gukusaba intera muzungana y'imama gutaha utarebye mu cyumba birangora umutima wanjye kubugira uwawe sinabyanga iye mba numva twahora twikinira ukamora impande nkuririmbira be uzambwirira abakwanga uti icyo dupfa ndakizi ndabaruta nakakanya wemeye ajya na wicara mu gacaca ukumva wacitsemo wakwiha kuryama ibyatsi bikakurya ku nda wajya no koga bikanga kugushira uzamenye yuko ako kanya wicaye ku bimeze bite mwana njyewe nitwa muzunga tonalite umuhungu w'umunyarwanda w'abanyarwanda jayisi kwiza rigo mu bimeze bite iyi mihanda maze iminsi ndi kubona ibintu biri ku byinshi hari abantu bari kujya baza ngo pwa ngo pwa uyu n'uyu ngo bari gupfa ibi uyu ngo bari gupfa ibi ngibi ngaho de beni na melodi ngaho yago pondati na baburiyane na bayago ndarebye mboneye nk'ubiri ntabwo ari njyewe yaza kuza gusiga ibiro bintu ntabyijanditsemo ariko nzanye amagambo mabi nzanye amagambo anuka nzanye amagambo atoye uruhumbu nzanye amagambo mabi ntabwo amagambo nzanye nta nkuru urembwe irimo ihumuriza nta nama irimo amagambo nzanye nyine utekereza wowe wumve nk'ukuntu agafubirira ko agasamunyiga karwaye mu nda nk'ukuntu nuko kaba kari gusura mu busanzwe kaba gasura ibintu binuka agasamunyiga noneho ibaze karamutse kabaye noneho gasura kanarwaye mu nda nako kanwa kanuka rero ngiye kukuzanira ahangaha ubu ngubu hano twaje twinjiye muri kirabu yacu ya I don't want peace. Nta mahoro dushaka muri iyi shuwa bizi ibintu umuyoboka uri gushaka kuzana ashaka kunga abantu oya iyi shuwa bizi nta byananiranye mu byo kujya kunga abantu mubareke batongane tubone ikintu cyo kuvuga n'icyo kuvuga twavuga muri iyi shuwa bizi kitari amatiku tuvuge iki niba nabonye n'abajene bari kuvuga ngo habamo ngo abazimu ngo abantu ngo bafite ngo uburyo ngo bahagaze neza mu miziki ngo ni abantu nabwo uretse mu miziki showbizi urumva harimo ba kiramani ba sabi hakaza ba melodi aba ba juno ba depeni abantu nyine ngo bahagaze neza muri showbizi yo mu rwanda babayingana ngo muri eliminati mwana urumva nk'aho kantu baba gutayemo eliminati yo muri showbizi eliminati ibaye mwana yano muri uru rwanda ya showbizi nta kintu urakira ahangaha kitari amatiku ngewe nkange kubera ko mba nifuza ikintu cyitwa amahoro kubera ko nta mahoro mba nshaka abo muri bibiri niyo mpamvu ubu ngubu ngiye gufata abantu bose bari gutongana nk'abakomanya imitwe kigali ni ibintu nzasubira mu cyaro njye guhinga umuceri ariko gutaha kereka abana tujya inama ni ikihe kintu mubona muri iyi showbizi kindi kirebwa nka bino bintu by'amatiku ubutiriganya utubere nyine umutwe ngutwo two kuba tuvugaho tumeze uko nguko kanaka byagenze gutya si ikosa yabaye ikosa cano yabaye cano ariko mujye ubona abana ibintu bino bintu bitunga ukuntu bahita kubangara bahita bangara birya ariko iyo tugiye kubabwira ibirungo by'amakuru asanzwe ayo makuru tuba twamaze kuyabona nubwo kibonke rero ukwiye gucanga ukwiye kubitaho posite nonaha mbwanya gutya ariko ntumenye ukuntu uri kujya bigenda so iyi mihanda rero twayizanyeho kandi ngira ngo ni nka bya bindi ngo wanze kuvugwa ngo yaheze mu nda ya nyina n'uwanze kuvugwa muri iyi mihanda yigumiye inyuma ya kamera ntabwo wigeze ugaragara kuri kamera kuko kugaragara kuri kamera wa mugani wa kakajwi baguha nyuko ukiyunguze uburyo bugaragara kuri kamera uba ubizi neza ku isaha n'isaha bari bugutemo kandi ntibagutamo nawe ubwo urabatamo ariko uyu mugabo wese uba atinyutse na badire bambaye ngo agiye kuza
aze gwereka ingagari ngiye kwiha nta nijana mfite ibintu bigiye kumera nk'abafana b'amakipe tugiye kwa tugwana ku makipe tuvuga tuti ikipe yacu ni ingi ntabwo dushobora gutya ngo kubemerera bana bahangaha ngo nabano ntabwo dushobora kubemerera kumugira gute Mbappe ntabwo twamugura ijana na 50 kandi radio turi kumwihisha nyabitangaza rero nta muntu umwe urangarengana wenda akabanze mpere kuri yago ndaza kumutsimbanya imitwe na rene nyuma yago yago reka nkubwire ikosa yagafite ni rimwe ryo kwifata yako tiritici muri bino bintu yago muzi yewe 2016 menye mbatere na 7 ari kuri TV10 muri kera kiganiro cya The Turn Up niho muzi nimwe muzi kandi urumva nk'iyo experience afite igihe kingana gutyo ntabwo yakabaye ari umuntu utazi ukuntu bino bintu bya showbiz bimeze bimeze gute rero apana kuba bakagutamo ngo nawe ukabatamo kwizera abantu muri showbiz ukavuga ngo kanaka uyu ngo ni inshuti yanjye uko ngo ni inshuti yanjye ngo namwibetsa amabanga ngo nagukira gutya nkamwiyegereza none a police gurukana umuntu wamara kumwirukana ukongera ukamugarura mu kazi mwari mwamaze gushwana bwa mbere ukongera ukamwirukana ndere nyuma ukongera ngo nagaruke mu kazi ngo mujye mukomeze mukorane ntabwo ukora muri iyi mihanda ntabwo bikora ibyo bintu ntabwo bishobora gukunda muri iyi mihanda ntabwo byakora pe ufata umuntu ukamwirukana umwakoranaga nko kuri channel yamara kugira yagira niyo yaba ariyo muri filime cyangwa he agaruka gahundi hari ariyo kukumena kandi ibintu yawe yari arize nucya gufata abantu mukaba bushuti ukumva ngo bari closer ku buryo kuguhemukira bishobora gutungurana reka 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 hano muri ibi bintu kuguhemukira ntabwo ari ibintu bigomba gutungurana ni ibintu ahubwo kuba bakugirira neza akaba ari ibyo byonyine ushobora kuba byagutungura nawe kuba bakugirira nariho ntabwo bikwiye kugutungura abantu bararakaye bafite umujinya sinzi ukuntu bavuga ngo byagenze ntigushe excuse me ni fro yari ngumanyije ururimi abajene bararakaye bafite imijinya sinzi ukuntu byagenze niko kandi uko nyine wenda yago kaba karabayeho none ni ibintu byabo rero kuri aba bashwanye kuriya nkanjye ngiye mba nitambukira ndi umuntu witambukira umustrenja gutya nta kintu na kimwe baba baragiye bahura tudahari iyo bashwanye n'ubundi ntabwo tuba twari cyakoze bashwana duhari mwagiye muhura tudahari mugashwana duhari niyo mpamvu natwe tuza tukabota kuko nta mahoro dushaka muri iyi mihanda iyi mihanda amahoro ntabwo agabura ibintu byo kuba iyi mihanda ituje nta kintu kiba kirimo nta kintu kiba kirimo hatarimo akantu k'ibi byana ibi byana kambabwire mwabyo ako kantu katarimo ntagendaga ahubwo mbashaka kubyibuze buri muntu wese ahantu ari yajya bahagurutse agahita agenda agafata agate bakicara hariya n'undi hano intambara y'amagambo ubundi mukajya mukubitana ibirokete urundi rokete ubundi natwe abantu tudakeneye amahoro muri showbiz tukaza tugatera agatebe tukicara gutya nk'amaboko cyangwa rubuye tukamera gutya inkuru ije yose tuyota twebwe ibi bintu byikara ngo ararengana ngo cyangwa ntarengana arengane cyangwa abazira ukuri twigihari turamwota nk'ubu mugabo mbwaseka imbohe nk'ubu ngubu ndi kumva mfite umwuka wo kuvuga kuri Rwema na Rwema ubu ngiye kumuzaho gute munyamafaranga yari afite ikimodoka cyiza ariko none ubu hariya ari kugenda muri vani ihangane ariko Rwema ibintu yakoze ni ibi bintu nyine ubona umugabo wese uri kwirukanka ukiri gushakisha yakora ati 2,200,000 ntabwo ari ikintu gike kuko we n'imfura kuba baramubonye ari njye nahita mbura ntabwo wasanga ahantu hafi ufite 2,200,000 umuntu yaba yagize yakama rero umwuka bya ngo dupange imishinga njye ntabwo wasanga hano i Kigali wasanga narenze nagiye i Goma
ariko ari umuntu urukungira nta kintu kirimo guhunga leta ukayihongera n'ubundi mu yindi leta ntacyo ubukoze kuva muri leta imwe ujya mu yindi leta buriya ngo ucika leta neza mbahe akantu k'agatipusi buriya wumva udashaka ko leta yazagufata nta kantu babwiye nk'ubutasi urukundo nta kantu babwiye ariko umuntu ntimuzakavuge ko ari igihe wakavuze urumva uragenda ukiyahura kuko iyo wiyahuye niyo bagutumaho special force n'aba bajene wabonye bambaye ibintu by'amaninja gutya batagaragara nta hantu bagukura wamaze kwiyahura ubwo ni uburyo bwonyine bwo gucika leta niho gucika leta ukavuga ngo ndacitse wayicikira iyo wicikiye mu yindi leta naho ngaho ubwo rero twatikira kuri yago ubu ngubu gahunda yindi ihari tugiye kwa Murindabi kino gihari ni ukuba tsimbanye imitwe twebwe nta mahoro dushaka muri bino bintu iyo muri gutongana turicara tukabota gutya twicaye tukavuga atari ko sha ariko muzi kuvuga wa naza no kugira ku muntu witwa Filipita rugumva ariko reka tube tumenye kuri Murindabi bo Murindabi nagiye mbona we ikintu yarimo ashinjwa ni ikintu ngo cyo gutumira abatumirwa hariya byahereye na mbere ngo yahamagaye Skype ngo avuga kuri Marina ariko Murindabi ngo banatumiraga abandikira ngo skributi we ayo makuru ntabwo mbanye afite mujye muyama abantu bamuri inyuma ya kamera mbabona mufite amakuru menshi mujye mundabura abantu yatumiye ngo ahita bahereza ngo skributi ngo y'ibintu baribuze kuvuga ngo bikarangira bagize ibintu bazano dore ukuntu rero biba bimeze ku macano yose amacano yose ibintu ukuntu bigenda urukumva mwana wanjye ukuntu bigenda umutumirwa araza bakakubaza ufite imiriro ufite imiriro ture kure ukaba uti ndayifite sawa twanziki pamu bakubita ikiganiro kigakomeza noneho rero ni nayo mpamvu niyo ubonye bagiye gufata umuntu cyangwa ribu ibijemo tuzi abantu bagiye batanga ibiganiro ku macano menshi bamwe na bamwe bagiye bafungwa aho batangiye ibiganiro hagasigara hagafungwa bamwe bagira amacano cyangwa banyiri ma TV stations bo bakahaguma kandi abandi bo abakoze ibiganiro bagiye which means buriya ariya umutumirwa ikintu abapfana n'uwo mutumiye ni ikiganiro bari kugirana ariko ibiganiro uwo muntu agiye gutangira aho ngaho nicyo baramutse baramuhannye bamuhanira ko yatumiye ariko sinzi ikintu bamuhanira ubwo ari iki kuko amagambo wavuze uyazira ku giti cyawe bivuze iki rero niba banabandikira cyangwa ntibanabandikire ku bantu bakora ibiganiro umuntu ufite ubwenge bunini bwa IQ za dimasiyo za 67 zimwe zituma tutishyura amazu ariko dimasiyo yagiye mwana ko ntakimubona rumva umuntu ufite ubwenge buzima mukuru ni gute ushobora kumbwira ngo bagushutse uvuga ibintu uwo muntu bamuvuga gute umuntu mukuru baramuvuga ibintu bibaho kubasha ko umuntu ngo uvuge ibi umuntu ufite ubwenge buzima urumva niyo wabona no ku munyamakuru kuko abanyamakuru kiraho bashaka kandi ni hose baba bakeneye kuguterekamo akantu buriya umuntu ukazi muri bino bintu kubatumirwa ni umuntu witwa Mutabaruka wo kuri TV One ni we njye muri ukunda kuguterekamo akantu samutayemo abatumirwa bahita bambwira ngo ariko uri kumushakisha uri kumpiga urukumva akaguterekamo akantu ku buryo kugira ngo wenda ube wahita kuwivamo kuwivuyemo content irabonetse ariko kubera ko urani nk'umukino ni amacenga ni umukino w'ubwonko ni umukino w'ubwonko uriya ari umukino w'ubwonko bisaba ko rero ufite ukuntu uhagaze mu mutwe n'undi nawe afite ukuntu uhagaze mu mutwe wo kugira ngo yubake platform igere hejuru undi nawe afite ukuntu yari ameze mu mutwe wo kugira ngo iyo platform yubake nawe rero ugomba kuza uri clever enough buryo najya kuguta mu mutego uvamo ibyo bintu buriya ngo ubwenge bw'intuze ubwenge bw'inyamaswa buriya ngo mu kubupima babupima ngo ari uko ngo barebye uburyo yivana mu kibazo bayitereka mu kibazo bakareba ukuntu iza kuza kuvamo bafite gushyiraho nk'akagozi gutya
atirava mute hari yava mitwitse hari yava mishenye hari yava mihambuye hari yava misinyura munsi hari yava misimbutse hari ni yahite vuga utireka nwaside mpfe nimbora nzayonga mvemo hano n'ibintu bitandukanye bigiye bitandukanye byo kuguma bibazo ariko niho abantu barebera ubwenge bw'ikintu no buryo umuntu yikora mu kibazo bamubajije kukubaza ikibazo ukakigwamo ni big problem kibintu rero nkatu tudashaka amahoro muri iyi mihanda bivuze ko ikiganiro ni smile side niho tugiye kujya tubana inshuro nyinshi nakose inshuro nyinshi ni buri gihe nasaga izongera kudukeka saga iducitse gute tureba he twagiye he badutumye he ubuze nk'ubu mama namubwira ko bino bintu bya yago n'abaherere n'aba nacano na ba Buriyane n'aba Giti byancitse ndi kureba he nk'ibyo bintu uri gute nabisobanurira mama nk'ubu nagenda mama namubwira gute ko ntigeze nijandika mu bintu bya sikosa ubu muryango wanjye nawe usobanurira gute gute ko ntigeze nivanga mu makimbirane ya Medina de Ben na ya Merodina de Ben Merodina Ben ni gute ubwo nazabwira umuryango wanjye ngo amakimbirane yawe sinigeze nivanga ibyo ni ibintu bidashoboka ntabwo ushobora gukunda ibi ni ibintu nzijandikamo patana mwisho by the way nabonye Rusine yadutengushye ntazongere kwiyita imbwa bo twamusibye bintu abayivugisha twamubonye ntabwo yatubonye umuntu arifata agafata icyemezo cyo gushaka ubona ari na seri ubona ari seri akavuga ati ngiye umugore ndamuzanye ngiye kurongora mfashe icyemezo ibyo ibyo izo mbaraga zivahe zo kuvuga ngo mfashe impeta nambitse umuntu izo ngufu zivahe zo kuvuga ngo nge ndifashe nambitse impeta umuntu noneho ngo tuzabana nk'umugore n'umugabo ntahibyo bidahagije hakiyongeraho akantu ngo akaramata harashyara abantu mwatinyutse by the way dushimira yago ko yadusabye imbabazi njyewe n'abagogwe muri rusange yadusabye imbabazi turamushimiye twaranamubabariye it's easy urakuse ko iki wakinuza urasetse reka arikamubwira iyi mihanda hatariho kandi namwe muratubeshya ibintu mukunda tuba tubizi ibintu mukunda hatari byacitse ntabwo mba muhari nipaki byacitse kugira ngo byacitse izemo kandi ni namwe mutwagiserera nako ntago ari mwebwe nk'ubu ngubu mushobora kunyongeza nkahita no ku muntu umwe w'umuntu nzatuka ubundi ahubwo ubundi washobora intambara kuri ka gahungu gafite isura y'inkende kandi uze uriya kakajwe wamurekuraho nk'ikirokete yasubiza nkahita mutaba ako kanya ibyo bintu bya amerika nkahita nzayo nka mosadi gutya mvagiye gutya natsi indege kanombe bitama kwicaza gutya kanombe ugatangira uvuga ngo uri umwana ugatangira uvuga ngo wakimbuzwe igihe nahita nigizira gutya nkagufata nkakuzana gutya nk'umodoka ntihari natse gutya nkakuzana gutya nkagukatana gutya nkahita nguterekamo gutya kanombe ngewe coga tubuza ko abantu bamushaka kwiga indimi zitandukanye
good news muri talent school ni gahunda ni yo ihari ni hano ku isoko cyicukiro santere naho tuba twicari dukomeze rero namaze imwe yacu twivanga mu bintu bitatu rero hahandi nyine hano twe tuhaza tuje kota ibintu tuje kubota gahundi hari ari ukubota urugo rwashwanye n'urundi turwota abashyingiranywe tubota abatandukanye tubota twebwe ntacyo gushima gihari ntacyo kunenga gihari gahundi hari ni ukubota hano muri Sumaili Saidi abantu tuzamo ni abantu tudashaka amahoro muri iyi mihanda iyi saga ya cano nayo niyivaho abantu muba muri aho ngaho mufite ubuntu bw'ubutiriganya mudushakire ibindi bihita ko biza dukomereze muri uwo mucyo twe tuba turi mu nyungu nkubuze mba ndi gukora iki nkubumva ndi gukora iki iyo mba ntafite ibintu ndi kuvuga aho hano nta muntu n'umwe naje kotanga urumva mvuga iki noya muri intiti muri abahanga nimubwire ikintu nari kuba ndi kuvuga iyo mba nta muntu mfite ndi kotanga kuri iyi mihanda mvuge nti kanyaka namwitumye niwe ngiye kuvugaho ubwo abantu bajere bajyaga barabona ngo batumira mu biganiro ngo ntibabishyure ntabwo bikunda hari ibintu bitabonerwa ikiguzi nk'uko ayiri ntihari abajere bajyaga banda barati we ni ndani kuki utakwishyura hari ababimbwiye ndabwira none se wa mugano uzi ko bishobora kuba ari byo amafaranga yari kumpa waguhereza bino biganiro ukajya uyaha uzi ikintu yambwiye yarambwiye ngo nkabishyira he akantu ko kubaka puratifomu gakomera nako ni akantu gakomeye cyane ku buryo kukwishyurira ngo ugashyireho umuntu nyine ahubwo bagakwiye kwishyura kugira ngo bajyeho kuri iyo puratifomu yari yaramaze kubakwa gutyo kuko iyo ugezeho niho ukura abandi bantu batandukanye kandi umutungo wa mbere ni abantu cyane umutungo wa mbere ni abantu uri kumva umutungo wa mbere ni abantu muke wapi uri kumva nta bindi umutungo wa mbere ni abantu uri kumva kandi abantu kubabona abantu umuntu aba yavanye ku maplatifomu bagiye acaho nta kindi kintu wabona ubyishyurira kimwe n'uko nabo kwigukaraga utavuga ngo bari kwirirwa bakwishyura harakwishyura mwana niba ukubita ikiganiro hariya ahantu ugakacanamo n'abantu ikibazo wenda ushobora kujyamo bitewe n'ibintu bibiri ushobora gutangira kwishyuza kuko uzi ko nta kintu wagiye kuvugamo ugiye n'ibyo abo bamamaza mukora ariko se niba ugiye nk'ariya ufite nka saro yogosha ukajyayo ukabasetsa cyangwa ukaririmba cyangwa ibiki ukarekura imiriro ukabarahuta igihe ugira akaboro kogosha hariya gira saro yogosha dogosha rugumba ukabwira utarangira njyewe hano hari akakafiteriya gira apiteri samuweya nkanjye njyewe ndi umubandi rurisisite handika indirimbo ndumutahira mu bukwe ndigikenya ndumuyemusi mubi cyane wedingi masitofu nije ukajya mu kiganiro ukabivuga wamara kubivuga abantu bakaza nk'igihumbi magana cyenda wasogera nk'ibyo bintu kuko wakishyura iki wakishyura ibintu bingana gute muzabaze aba bajene bafite ibintu bamamaza amafaranga bishyura kugira ngo ku gitangazamakuru runaka bamwamamarize ariko ariya ukinjira ugakubita ibintu byawe ukora ukavuga ukubita niba nkubwiye nkurandika indirimbo nkavuga ariya mbonye nk'abajene nk'ijana cyangwa iry'ibiri cyangwa abajene batanu barindwi umunani cumi na babiri veni ndibuze kwandikira gusa nk'ibyo bintu wanajya kwishyura ngo byamamaze igihe kinganiye ni akayabo ni amafaranga menshi maci mani pigi naci cyangwa kiri gute mwana rero mwuka byaramwe ntibaze ndebyemo hano
mureka mu screen hari bahumisa amaso kuri melody ngiye kuvuga nitambona njuga yivanze urumva ni ibintu bihita bikuvanga mu bwongo ugahita ubura n'ikintu ari giye kuvuga kureba mugiye kuri melody wajya kuvuga ahita ubona njuga jemo bihita bibura ibintu byo kuvuga bihita ko bibura bikarangira ariko mwari umeze neza hano jeweho wenda ntabwo nakiriwa mvuga ibintu ngo byo kumera neza tuba tuziranye n'abajene tuba turi kumwe kurangwa akantu dusigaye dukora n'akantu ngo ko gutizanya ubukire ngo kirazira kwiharira ubukire ngo niba warukize uyu munsi ugomba gushaka uburyo amafaranga yawe ejo azaba afitwe n'undi muntu niyo mpamvu buriya ngo umujene nta muntu umutega iminsi ngamutega amasaha abakize saa tatu saa kumi n'imwe zikagera amafaranga yashize ngo hajemo indwara yitwa ibintu byo kumera nko gutitira zungaho ibintu by'ibihanyazwa ibintu byo kumva umutwe udatuje binini byinshi byo kugira amafaranga ukumva ntabwo utuje abajene ngo batuza rimwe gusa umunsi umwe ari uko amafaranga yashize amafaranga yabonetse nta mujene wapfa kubona hano hafi ni uko ibintu bigenda nta muntu wabona hano hafi amafaranga yabonetse n'abajene bahita baburira ariko mwabyana muri kurya amafaranga nabi ukumva nubwo ntacyo mbamariye nubwo natara yanjye nabahaye aramutipe ari kubwira ngo samire kuzimarana igihe hano i Kigali ngo biragoye arambwira ati ngo shaka warya ngo ibintu wize ngo birimo ngo na management ngo nzaza unyigishe ngo ibihumbi ijana icyumweru kirashira wowe none ikibazo we nta n'inzoga nkwa ariko samire ngo ntiyazimarana icyumweru n'abajere benshi rero ibintu by'imbere urayabona ukayafata akagenda ukayabona ukayafata akagenda noneho rero mukabyara mwe rero mwakoze kuko turi abantu bakuru ntabwo twavuga ubusa nk'abantu bakuru twebwe ikintu kiba gihari ni uko ntabwo imihanda nta bintu bihari imihanda biba byacitse iyi mihanda tuba tugomba kuza ibyaba byose tukabyota hari umuntu wabonye umugarifurendi mushyashya tukamwota hari abatandukanye tukabota hari abashakanye tukabota hari abakingiranywe tukabota hari abafunzwe tukabota abafunguwe tukamwota twebwe niko gahunda imeze ahangaha nta bindi bintu bindi rwose ntabwo najya ngo mbabeshye ngo ibintu ngo ni ibiki n'ibiki rero murakabyare murakabyare mubyaje shamuraka babanga barakavuna umuheto sha ariko icyiza ni uko umuntu ukwanga nawe agira abamwanga ntuzirirwe nirushya ujya kumwanga nawe umuntu ukwanga agira abantu bamwanga nawe bazamukwangira nta kibazo rero ni amahoro y'imana akomeza abane namwe amahoro nakomeza ahinde ngewe nitwa muzunga tonalite abakunzi b'inkinamico mwongeye kwirirwa tuzongere guhuza undi munsi ariko ni vuba aha ngaha mahoro cyane.